mana tuvugana yego niwe turavugana nande ni rubanda rubanda twagufasha gute doctor iri amiti mwaha y'umwana wanje kose karagahungu kanje ko mbona kawe nk'agasekurume iri amiti niba ari yongera byibuze ubushake iyo muza kuyima kose kari nge utabugira wabona guri ya mwana imyaka 12 koko bira bushake arabo he gukoresha iki none se wari wambwiye kubona akantu ke wajya ntigakora uyi yabaye nk'agasekurume neza neza yabaye nk'agasekurume da urumva rero kumuti wakoze kandirega bara bushake ninge mbambukeneye kuko pe warakonje waza nawe tukagukoraho rikaka ariko uzatanga miliyoni 5 z'amanyarwanda na nawe na nabwo mbaniye kweri nabwo mbaniye ngo pye ngo ndumusa.